Nchichane, bango liraga, baka mfashiriza wana kuambara, lumu kwa kazi, aliko bose narawa uze. Bose barishwe, muri genocide. Ni vejikondo. Tukwihanganisha cyane. Hari ababa barasigaye mujya muhura. Uwo musaza wange mubiye. Abana be nibo bamaga imyenda y'abana. Yababyara babo bakambara bagasa neza. Ariko yongezeyo ndabahumuriza. Ceceke mbari inyuma. Bari barambyariye abana muri batisimu. Baraduhatse baraturera. Ntabwo wasonzaga. Sinasonzaga. Sinamenekaga umutima. Nubu nibo banyambika. Tugiye nari umutwe niko batwitaga turaba twango turabumba bakanatunena noneho ubukeye ukajibona ameze nk'ibisimba barahindutse kandi bari abantu kandi mwari muturanye kandi mutwe tuturanye ukabona urakureba nk'intare ibintu bimeze gute umugabo wacu witwaga Gashabizi nawe yarapfuye afite umututsi kazi imbere y'iwe nge harapfuye umugabo umunyagisenyi turi mu kiriyo amusumye Bo nimihorira rambaraye. Gaho. Ati mujye nge turabamara. Bamwe binjiye mu kabuti kanje. Bati uracyariho. Uru Rwanda urapfuye arihuse. Yego. Urubyiruko ikintu narubwira. Ni kubaka urwatubyaye. Yego. Yes, reka nongere ngusuze cyane wowe mukunzi wa Five Guys TV amakuru yanyu nizere ko mukomeje kugenda mumererwa neza munakomeza no gukurikiza gahunda zose zo muri iyi minsi turimo yo kwibuka ku nshuro ya 28 genocide yakorewe abatutsi nizere ko aba bacitse ku icumu rya genocide murimo mugenda mubegera mubahumuriza muba hafi yabo kugira ngo muri iyi minsi imiryango yagiye ibura babo twebwe babe badufite tube turi hafi yabo Rero natwe Five Guys TV turakomeje gusura bagiye batandukanye turashaka ya mateka turashaka kumenya byinshi tutigeze tumenya cyane cyane ko bamwe muri twe cyo gihe twari tutaranabaho uyu munsi twasuye umudamu umwe araza kutubwira amazina ye icyo gihe wewe ngo yabarizwaga mu gace mu gice cyabo bitaga abatwa muri makeya murabizi ko yari amoko atatu uko tubyigishwa cyangwa se tubyumva bara abatwa abatutsi ndetse n'abahutu wewe rero ngo yari mu gice cyabo bitaga abatwa icyo gihe dore ko ubu ngubu nta bikibaho reka tubanze tugusuhuze kwanza amakuru yawe meza tubwira amazina n'imyaka ufite izina ryanjye nitwa Mukankuba na Beatrice imyaka ni 75 kuzi umukecuru w'abana bangahe mfite bane n'abana 10 barapfa ariko nta bishwe niyo ntambara ashwi ubwo ni igihe cyabo abana bawe wari wabyaye 10 bose ndumva bari na benshi bishwe n'iki n'indwara ngira ngo abo bane basige ubwo hapfuye batandatu bane butatu burwaye sida kandi ni kamwe kuko byose ni uko nyine narabyakiriye nuko nguko biba bimeze nakurijemo n'umuvuduko urarwaye ubu ya icyari gitumye tugusura n'ahanini nka Five Guys TV twagira ngo utubwire ku mateka ibyaranze genocide ngira ngo icyo gihe mwari muriho ubundi genocide yabaye ufite nk'imyaka ingahe nari mfite imyaka ari imyaka nari mfite imyaka 50 icyo gihe iyo wari ufite niyo nari mfite mfite 75 rero wari ufite umugabo na yari yarapfuye kera nari umupfakazi wari umupfakazi yabaye uri umupfakazi yabaye ndi umupfakazi twaduturanye n'abacika cumu abari bahari twebwe twari twegeranye kuko twari dutuye hariya iruhande rwo gukura padi kuko inkotanyi byageze hagati inkotanyi ziraza zirabarokora ariko kabaye na gahumamunwa wowe tutari twagera haruguru wowe mbere yuko wenda ibyo byamacakubiri biza ubundi mbere mwabagaho gute mutari mwagira icyo kintu gikomeye cyo kwitana ba mwana ngo yavuge ngo uyu ntasana dufitanye ngo uyu ni umutwa uyu ni umutwa kwanza we wari iki icyo gihe tugiye nari umutwa niko batwitaga turaba twango turabumba bakanatunena mbese izo ngoma zabo yahabyarimana imaze kujyaho
mbese aho tugeze bakatwamagirira tukagira ariko tugasanga babavandimwe bacu babatutsi tubana aribo batumenya bakatubakabasetsa mbese baratwara babyiniraga urumva ko natwe twarakomeretse ariko mwabanaga abahutu abatwa mwese muturanye nta kibazo nta kibazo ubizi kuri umutwa nta n'ikintu bituranye nta bana bikubwira ntunababare nkuko bavugaga abahutu bakavuga abatutsi mwese wababara reka tujye nko muri karitsiye aho waruri byaje kugenda gute kugira ngo habeho kwitana ba mwana habeho gutangira ku icyo kintu cy'ubwicanyi habanje kugira ngo haza amashyaka haba MDR n'abari muri MDR Emerenite. Ya Habyarimana. Barayitabira bayijyamo. Yego. Haba MDR. Haba parimu byose mbese. Byose mbese. Amashyaka agiye atandukanye. Atandukanye. Noneho ubukeye ukajibona. Ampeze nk'ibisimbo barahindutse kandi bari abantu. Kandi mwari muturanye. Kandi mutwe tuturanye. Ukabona urakureba nk'intare. Ibintu bimeze gute ukabona abagore barambara imyenda ya MDR ya Merenite amashyaka agiye atandukanye mbese ukumva aha bahageze ukumva aha bahageze ukabona baragenda ku mamodoka si ibintu n'iki noneho mwakabyaramo tugaceceka turakubye tubirebesha amaso kuko twe twari duturiye n'ikijepe intambara iba ibabwa mbere nari nanyweye nasinze hari umugabo winywereye agacupa umugabo w'iwacu witwaga Gashabizi nawe yarapfuye yari afite umututsi kazi imbere y'iwanjye harapfuye umugabo umunyagisenyi turi mu kiriyo amusumiza ngo n'imihorera arambaraye ngaho ati mugenge turabamara bamwe binjiyemo mu kabuti kanjye bati uracyariho ntise ni igiki kikiriho ngo ye ndebye hanze abo bababwiraga gutyo ngo turamara ni bande rero ni abahutu nibo babaga basa nk'aho bayoboye umva mbese ko bari barahindutse nk'inyamaswa wa mwana we nakubwira ngo iki nako bari inyamaswa mbese ubwo mwebwe ku ruhande rwawe nk'uwari uri mu bo bitaga batwa icyo gihe singira ngo ahari iby'intambara cyangwa se ibyo byitotezwa ntibyakurebaga cyane cyane ko utari umututsi byakugeragaho bite rega natwe bavugaga yuko natwe turi ikitso cyabo cyabande cy'abatutsi yego natwe twari kuzarangirizwa bajya guhamba Habyarimana yego rero tukagacha tukabona baraje umutwa yitwaga ikitso cy'umututsi kubera kingo yuko twakundanaga nabo twabijya kubabyinira tukabatetesha bakadutetesha abatutsi yego nuko twari tugeze aho ngaho utangiye uvuga uti ugera hanze ubona imihoro ivuze ubuhuha byari bimeze bite cyane cyane twibande ku ruhande rwawe nk'umutwa ingorane wahuriyemo nabyo ubwo bwoko bwanyu icyo gihe ubwoko bwacu twebwe abatwa bari bafite uko bazatugira ariko abo bari bagamije kwica n'abatutsi niyo yari itagiti yabo niyo bavugaga bati nta kundi kuko benshi tujya tubibireba na hariya muri uru rwibutso bavuga ngo mubamare yego bashaka kumaraho nyine umututsi witwa umututsi wese ngo niyagere no kantu ngo gasigara yego ariko ntabwo aribo mana ubwo icyitwa jenoside kimaze gutangira aho wari uherereye byakugendekeye bite ni ibiki byakubayeho bidasanzwe yewe aho twari turi rwose bari bameze nk'abasazi ariko abatutsi cyane nibo bibandagaho kuko twebwe abatutsi benshi bari batuye mu Gatenga niho twumvaga mishibuga niho twumvaga bavuga bati bashize nuko ubwo iwe w'iyo umuhutu yakugeragaho n'iyo mihoro yiwe cyangwa ayo mahiri yakubazaga ibiki wamucika gute kugeza ubwo ntawe twagumye mu rugo tugategerera bagahita bakagaruka inkubiri bakongera bakazamuka inkubiri bageze aho bati umuhungi
turahunga ariko urumva ko abantu bari bamaze kubasendereza yego mwahungiye he icyo gihe twahungiye ku Kimihurura tugeze Kimihurura nabwo tuhamaze iminsi itatu bati he bati bazanye imirizo tibazanye ibitwi ubwo byabaga ari ibiki ngo abatutsi ati mwajya mbona bamwe bariruka bateye ibibunda biruka natwe twirukanwa kuri Sete Famille njye nahungiye nibutamo yego ubwo genocide irakomeza iraba iraba rwose kugenda muhungira hirya no hino hirya hino aho mushaka amahoro hari hose tuhagera ubati nimugende tuhagera nimugende ubona uwitwa umututsi arimo arahohoterwa bya hatari bimwe birenze ubwo icyo gihe mwebwe abo bitaga abatwa icyo gihe impamvu nakomeje kuvuga ngo icyo gihe urabizi kuba ibyo ntibikibaho abatwa baho biracyane ubu none se oya ubu uretse ko uri umunyarwanda ubu twabaye abanyarwanda umubyeyi yadushyize hamwe nta wukineye n'umuntu nta mutu nta mututsi ubwo twari tukiri aho ngaho murimo mugenda mwirukanka mushaka aho mwakwikinga cyane cyane ko muri genocide ntekereza ko mwese mwabaga mufite ubwoba urumva n'imirwano nta n'uwaryaga nta n'uwaryaga n'abana n'imana yabarinze urumva kwe ki mutagumaga hamwe ngo mutuze cyane cyane ko muzi ko bitabarebaga ntabwo mutwe turabatwa nta wadukoraho n'icyabaza rega bari baranasaze bahutu bari barasaze n'ukuri yego niba barakubonaga bati mwebwe mwitonde wabonaga abandi bagenda nawe ukagenda na se wari abana banyu impinja bakabica nta n'umwe basize inyuma ubwo nta mwana wacu bishe nyagasani keretse wagiye agwirwa n'isasu abo bagiye bagwirwa n'amasasu se wavuga ngo nibo barondeje oya washakwaga ni wa wundi umwe gusa nuko ubwo genocide irakomeza ijya mbere byafashe nk'igihe kingana gute kugira ngo amahoro agaruke yewe byafashe nk'igihe mbese 94 95 niho byari bitangiye gucogora batanga ihumure mbese batangira bata abantu n'umujyi mu rugo inkotanyi zitugarura yego kuko njye nahungiye ahantu butamwa hariya bise hari abafungira abanyururu niho wari wahungiye imageregere n'umuryango wawe n'umuryango wanjye n'abana batatu b'umucikacumu bari nahuriye nabo mu nzira ndabashorera ndabajyana kuko nyine ari inshuti yanjye ejo twaganiriye n'umusaza Abdul Makanyaga tunamushimira cyane ku mwanya yaduhaye atubwira ukuntu ngo bazaga nko mu nzu yawe niba uri umuhutu cyangwa se bagasaka bagashyira nararaga mu kazu k'akanevu kutura ibyatsi bakanyunyuguza bakajya bakubita n'ibyongo hasi bashakamo iki se ngo twahishemo abantu ngo twabasasiye ngo twaboroshe ibintu bagashyira hanze bagasohora udusambi twawe bakajugunya hanze bashakamo abantu ubwo icyo gihe nibyo narindi kukubwira nti Makanyaga Abdul yaratubwiye ati bazaga mu nzu yawe bakinjiramo bakareba neza niba nta mututsi ufite bwacya kongera akagaruka kareba nimba nta mututsi wacumbikiye mwebwe abatwa ntago bazaga kubareba cyane cyane ko wavuze ngo bari abantu bacu abatutsi twarakundanaga twarababyiniraga n'ibindi ubwo icyo kijyanye no gusaka ijyanye no gusaka binjiraga no mu nzu kuko bari bazi yuko natwe twabahisha tutagiraho tubahisha yego bakinjira rero mu buzu bw'i Kigali twari hariya haruguru y'igishanga bakaza bakareba bakagenda ese ubwo iyo bagiraga nk'uwo basangamo mwamucumbikiye cyangwa mwamuhishe yaciye hese yaje aguhungiraho nyine akavuga ati mfasha umpishe cyane twari dutuye twebwe twari dutuye ahantu umucikacumu wacu wari uhari Bernadeta yapfuye ejo bundi ntacyo yabaye inkotanyi zaraje kuko n'umuhungu we yanganaga nawe yahise ajya mu nkotanyi yego hari abantu bawe waburiye muri genocide bapfuye none se abantu baba barabuze yaba barahuye n'amasasu wenda bagahurana n'urupfu rwaje mbese navuga ngo barahigwaga ngo ntago bahigwaga ntago bahigwaga nawe ntiwahigwaga nanjye sinahigwaga ariko uretse ko batubwiraga bati umunsi 9 namara gupfa namwe tuzabarenzaho
kinani bwo bavugaga ari ninde abyari imana bavuga ko namara gupfa natwe bazaduhamba hamwe na bagasigara igihugu ari cy'abahutu gusa gusa imana rero iraturinda nabandi bara umwe kajye mujugunya hari bakamucaho irabarinda ubwo nico dushima imana twebwe iyo karitsiye yanyu numvise uvuga ko bisa nkaha batwa mwari mutuye kwanyu mwari mutuye kwanyu cyangwa mwaba hari turenye n'abahutu baduturenye n'abahutu bafite abatutsi kazi kurumba bagiye barongora babarongora bakabyarana bose ntacyo babatwaye kubera abagabo barabakire baremere batanga amafaranga bakajya bayaha abahutu bagatanga ruswa kugira ngo batabice imiryango muri zakaritse zanyu rero zabo bitaga abatwa icyo gihe mwabaga mwibumbira n'izo nkono ntawe ukibumba ntawe ari ukibumba icyo gihe wari kunyuza ye yibumba mwari mwarabiretse wakumva amasasu yihiranye ukajya kubumba ngo ntango ntago bikureba oya twari twarabiretse mwaratatanye tuvuga tuti ntabwo niho turamutse no kubwira ariko ntekereza ko muri karitsiye y'abatwa uretse ko nko kuba barazaga wenda baje nko gushaka abo mwaba mwahishe ariko ubundi ntekereza ko mwebwe nta kibazo mwakakwiriye kuba mwaragiraga ariko iki kibazo twakigira kugira ngo batware umuntu umwanaga y'amazi mugasangira byakunezeza ntabwo byakunezeza twarababaraga ku mutima ariko tugaceceka kuko nta bushobozi twari dufite bwo kurwana nabo twari n'abapfakazi gusa ntabagabo bari barimo yego hari irindi jambo Makanyaga nibuka mu byo yatubwiye ejo yaravuze ngo hageze igihe cy'uko inkota zigiye kuza noneho hagira abantu bamwe babimenya barangije baza kubasaba interahamwe ziza gusaba abanyarwanda n'abanyarwanda kazi ati rero mwitegure muhangane n'inkota zigiye kuza mu buryo bwo kubashuka kugira ngo muze kurwana n'uje kubakiza reka twebwe ibyo nyibyo ntabwo twabikiyemo twategerezaga ngo kamambayambaye turapfa cyangwa turakira cyangwa turakira noneho rero umutabazi tugere muri cya gihe umutabazi aje inkotanyi zije kubarwanaho abari basigaye batari bicwa mwazakiriye mute zaje zite zabanjije zijya kuri apadi izindi zijya kuri ziniya kuri burarirwa niho baruhukiye noneho natwe za ntarahamwe zajyaga zibaye kuri ziniya ziramanuka bati nimuve mu nzira bati nimuve mu nzira umuntu yikorera akashoboye mu tuntu twiwe nicyo gituma twagarukiye aho ngaho ibutamo tugezeyo dusanga inkotanyi zahagoze ziratugarura twamaze ibyumweru bibiri tumaze kuhamara ibyumweru bibiri bategura imitego bati nimutahe musubire mu rugo tugeze mu rugo nta kibazo twahuye nacyo tukabona umuntu araje tutasemana nyagasani yakoze ibitangaza tukavuga semana imana yakoze ibitangaza twongeye guhura n'abavandimwe abatari bapfuye amahoro yagarutse abo bari bajyanye za byumba abo barabagarura turongera turabonana musubira mu rugo mu mago yacu tubana nabo n'ubu turacyabana nabo ntaribi rwose noneho kagame yakabyara yagaheka ingobyi duhetse ubu niwe tugize hatukubakira amazu abamwe bari mu matage mu mataje mu midugudu rwose y'ibyitegererezo iriya barayo bameze neza ni naho twendaga kugera uko byari bimeze iki gihe umuntu waciye muri biriya bintu ukaba uri no kureba ukuntu u Rwanda rumeze ubu n'ibiki bigushimisha n'ibandi ushimira kuko ejo bundi twaganiye n'umuntu umwe wahoze ku rugamba wanahakomerekeye aratubwira ati nubwo namugaye ndi mu kagare ariko nshima abantu twafatanyije kurwanira kino gihugu bimuteye ishema nubwo yamugaye wowe rero n'ibandi ushimira n'ibiki ushima ugereranyije u Rwanda rw'icyo gihe n'urw'ubu ngubu umva mpagaze n'amaguru abiri uru Rwanda uwapfuye arihuse ndashimira uwaje ari urwanirira nubwo bamugaye
ntabwo twabacyo tabashuhuje bararurwaniriye mu mubyeyi wacu Paul Kagame ararurwanirira atanga icyitegerezo ahubwo waza mutwereka ngo tumbone mute tumuhobere yego mutumeho nk'ijambo runaka ijambo runaka mukankubona mvuze Beatrice washigajwe n'umuteka yego nzamo utumwe mukecuru ati akubonye aguhobera aho ibyiza bagejeje yego aduhayeho turyama yakabyara nubwo zenda ko tugohejuru ariko bazaze dusanyije zirashaje zirashaje babireba urabizi nti baba bicaye yego cyo nicyo nabasabira abana banje namwe ngo mugumye mutere imbere mujye mureba abakecuru tumere neza kose ti imana izagigumye imutwikirize ihema ryayo n'abana be n'umugore we n'abamuyobora bose ba imana barindi icyo gihe habagaho icyitwaga nyina ayo macakubiri yo kuva ngo hari ubwoko butatu ngira ngo bwari kuzagera ubukaba ni 10 cyangwa 40 bwari kuzagera ubukaba bwinshi ariko ubu turi kuvugana umuntu wese ni umunyarwanda turabanyarwanda kazi turabanyarwanda n'abana bacu bariga nta kibazo bifite amwe nta wugivuga ngo wamu oya ni mwene kanyarwanda umunyarwanda kiga neza abisangiye n'undi munyarwanda cyane bariga pe bariga ngiye yongeze no kwishuri nagiye gusura abana banyakira byihuse singe ndiho ubunukira umutwe ntabwo nkiriwe uburu munyarwanda ndu munyarwanda nyine kanyarwanda nyine kanyarwanda dusa nkaho turimo dusoza ikiganiro nagira ngo ugire inamuha ba bantu bagifite utuntu twingenga bitekereza utuntu twutugamba twahato nahato utuntu turaho tutubaka ni iki wababwira ikintu nababwira no mu rugo rwanjye n'abana banjye mfite mbabwira kubaka kuko uzaza ntazatubona tuzamukubita ushaka gusenya mutungira urutoki tumutungira urutoki bamutware ushaka gusenya ibidukikije urubyiruko ikintu narubwira ni ukubaka urwatubyaye tukarwubaka na buri muntu wese akabona icyitegererezo ari urubyiruko rushaka kugambana mu rutungira urutoki barubijyane mu buyobozi nicyo nabasabira harya ufite imyaka ingahe 70 zina yawe 70 5 nitwa Mukankubona Beatrice harya ugira telefone nta telefone ngira utayitunze niguriwe na ndetse mwana wanjye nta telefone ufite kuko udafite umuntu uyikugurira nawe murakoze cyane kutwakira hano mu rugo tumere nka dusoje ikiganiro tuzagaruka kubasura ubundi ubutaha muri iyi minsi yo kwibuka nizi nshingano ubufite ni ibiki buri mukora kugira ngo wibuke babaturanyi bawe mwari muturanye mbere bapfuye nizi nshingano ubufite ni ibiki buri mu gihe cyo kwibuka ikihe cyo kwibuka ndababara ariko nkegera abantu nabahumuriza abenshi bari barambyariye abana muri batisimu urumva ko ntabuze byinshi ahubwo bana banjye bari barambyariye abana muri batisimu baraduhatse baraturera ntabwo wasonzaga sinasonzaga sinamenekaga umutima n'ubu nibo banyambika ubu nakiriye agakiza aho data yahatswe bakandi amasanga n'amatungo babaga igikombe mana ari ndimo nkubaza muri iyi minsi iyo wibutse abantu bawe wahombye mwari muturanye ese nimba ujya guhura n'abandi mugafatana mu mugongo ibintu nk'ibyo ndagenda nkahura nabo hari abantu banjye aho data yahatswe harokotse abantu babiri hari ubwo umwe ari ibyumba yapfushije umwana w'umupadiri ngo ni mukuru wanjye wo muri batisimu na musaza wanjye ari hari igikondo nawe ndagenda nkabahumuriza mukomere mbari inyuma hari n'abandi bavandimwe benshi ngenda nubwo mutandeba ariko ndi inyuma yanyu muhumure mwiyakire nanjye kandi nariyakiriye duhure nuko nta telefone ngira najya mpora mbahamagara mbere y'uko habaho jenoside hari inshuti wari ufite mwari muturanye mwasangiraga muri iyi minsi
iyo uzibutse cyase no mu yindi minsi dore ko buri inshuti niyo twaba tutageze muri kino gihe cyo kwibuka uhora uyibuka ihora ku mutima wawe buri gihe cyose buri gihe cyose ndabibuka nkaba nkavuga mana imana yabahaye uruko ridashira imana nibi ni cyo muri cyanjye kibazo nkakiranuka nayo nzababona nibi kibibuka ku nshuti zawe z'abatutsi mwari muturanye nshi cyane bankoreraga bakamfashiriza abana kuwambara ndumupakazi ariko bose narababuze bose barishwe muri genocide ibe gikondo tukwihanganisha cyane harababa barasigaye mujya muhura uwo musaza wange nkubwiye abana be nibo bamaga imyenda y'abana yababyara babo bakambara bagasa neza ariko yongezeyo ndabahumuriza ceceke mbari inyuma bati turabizi kubona waje kureba ko tukiriho usanga inzu zagiye hasi urarira tubona umuturage arakutuzaniye ntari biryawe yego ukuri muri iyi minsi nawe ubufite icyo nakwita inshingano zo kwibuka abantu bawe kabone nubwo icyo gihe byitwaga ko mudahuje ubwoko ariko zari inshuti barambyariye abana muri batizimu bwo yari umuvandimwe n'abariya tubana duturanye ndabegera nimukomere bene mama turi inyuma yanyu nubwo tutishoboye ariko imana niyishoboza yego mwihangane mama mwihangane rwose turihanganisha n'abantu mwese mwagiye mubura imiryango yanyu muri genocide turabakomeje rwose mwihangane turi kumwe namwe ijana ku ijana Five Guys TV urabona ko icyo twiyemeje cyo kugenda twegera abantu batubwira byinshi tutaba tuzi tutigeze tunamenya wenda batari bari icyo gihe cyangwa se nabo bagize ibyo bacamo ariko utamenye ibyabaye kuri uyu mama atubwiye mama turagushimiye cyane ko watwakiriye mu rugo tukaganira reka dusoreze ikiganiro hano mwakoze cyane nawe urakoze ahubwo ndashima imana ngo igumye barinde iturindire umutware wacu Paul Kagame yego nange mbisubiye mu inshuro nyinshi imurinde yaradushyize yaradutetesheje ntitwigeze turyama mu mazu y'amabati ntitwigeze turyama mu mazu y'amasima ariko data ni nka papa wacu imana ijye imukingira akababo cyane rwose tukomeze twibereho dutese tumeze neza tumeze neza n'ejo bundi nawe uzanyibuke uti mukecuru yego urakoze cyane wewe wari ukurikiye kino kiganiro hano kuri Five Guys TV kora subscribe kuri channel yacu kugira ngo buri gihe ujye uri kumwe natwe mu byo dukora byose ndagushimiye cyane kandi mbabwira ngo dukomeze dufatanye ne mu mugongo twibuke abacu twabuze muri kiriya gihe mama reka nongere ngushimire cyane wakoze sigara amahoro basa